Baza bavuga ko nta muntu umenyera mwarimu Samantha, ariko nubundi ndaje mbibereke ko bishoboka. Sura urajya ukanga amana, buriya nta kintera ubwoba, ndanayikoresha ari mu ishuri kugira ngo mbere ko nkazi. Si ukuntera ubwoba gusa, ahubwo ngenda namuhabuka. Ntugatume umwana w'umuntu ushobora, ni igisimba se? Ni amasaha ageze atari mu ishuri. Nashaka byihuse yampaga. Nyamara agabahereza ubumenyi. Aha araje aguha ubumenyi bwiwe rero, nawe dore araje. Aho urasura mwarimu. Oh my God. Ubumenyi yashakaga araje abuguha. Ariko se tica, Iki? umuco wo kudasubiza ahantu nawe ndaga aba ari mwiza. Ariko se tica? Iki se wowe kandi? Ko watinze mu gutura muri shuri. Watashye abashaka kwiga bagasigara. Ngaho tica, tuve mu magambo bikorwa imbere. Nzajya inyuma se wowe hari icyo bikureba? Oh my God. Tubyihorere. Ntushaka ubigumemo, ubundi wumva ari njye ubuze kwiga. Ndizwa nande se? Bizwa nande se? Ukeka ko izi nkoni hano naje gutwika amakara? Ibyo singine izo ni inkuru. Kandi wacana usigaye umenyera. Arega mwarimu, ucisha make, nta nubwo wanshobora. Ko nuko ndeshya n'ifuni ihamba imwe ubwitegeko, ariko nagushobora. Aho tubireke da. Ariko se mwari, kandi ndagukebanya ibikanu, washa nawe uri kumuhamagarira iki? Kanishegekere wa mugabo utanabikebanya aho kumva mufite urusaku rungana gutya, ubundi mwaje muri bangahe? Nabyo ntabwo wari wabibonye se? Ariko rero Ubumuga si mu mutwe gusa, buri no kureba. Ibigo binteranyira mvaho mbisi, banza mvaramo kimwe mbereke ko ndi sibugira. Abikinisha nkwereke. Kambababarire. Kwata sibyo nababwiraga, nta ngufu. Aha. Uko rero babwiye mu isomo ry'ubushize, rero uyu munsi tugiye kwiga indimi, igikiga n'ikirundi. Oh my. Izo ndimi ni bwoko kira? Nanjye binyobere mucureke mwantunzima, ubundi kuki mutahamagara abandi bantu gusa? Iyo ndi kubatuka mufite n'abandi, simba nabanyujijemo n'ikibano ahangaha. Sekarengane baho, kandi wa mwarimu ushaka gutabura umurava. Yewe! Wowe nyine wese ari uduhetse. Rega wari ukugira ngo tunatwenze. Utwenze nande washyamira hano rwanda twaje guseka? Aha abana bari abakera. Nimba bari abakira se, ababyeyi bari hehe? Bari hehe se ngo barebe? Kandi wa mwarimu we nawe nta kwihanganira. Kwihanganira mu isogisi umara gutungana n'umunyeshuri ugakora icyakuzanye. Niko sha, kuva ajya mbwira icyo gukora, hari ayo siko njyaho. None se ndaminerivare ntanga? Hari ayo uranzanira se? Leta y'ihembwa mbahe? Muri leta. Leta ninde? Yaba wowe se urimo bangahe? Hasi mwana watwigishije koko. Yenda kwigisha se, ari aho ujya kundeba? Ngaho dukomeze. Turiga iki se ahubwo twabwiwe? Wowe ufite umunwa muremure, ikijumba mu gishinwa bakitwa ngo? Oh my. Wese urakizi? Ndakizi nyine. None se mugize uri kumbaza iki? Ese hano waje kumara iki? Naje kwiga. Ngagabanya umunwa rero ukore icyakuzwe. Hari icyo mufite se basi mveho? Ukimaze iki se kandi? Ngabanyisha umuntu. Wakoresheje inkoni se? Wese irawugabanya cyangwa irawubyimbisha? Nyine ndashaka kuba ikiragi. Nimba ikirago isenda nkuvugisha gutya. Ubundi se wambwiraga amagambo mazima? Tica, ndabona n'amasaha rero yo gutaha ageze, reba amasaha ageze pe. Oh my God. Yigendeye pe. Ese buriya wari wazanye na telefone? Tuvuga ntabyo uzi. Igihe cyo gutaha kigeze imyaka we. Ndumva amagambo nurangutica nkumara nta by'ubundi. Kandi nabibwiye kuva kare, man. Mwana mugaye. Twigendere, man. Ubwo rero muragiye, nimushake murwe mu nzira, cyane cyane wowe wumviriza. Ibyo nyifuriza Imana igukubire kabiri.